Uri kimonyo cyangwa uri kigweja? Ose ko ntari muri city. Dore kuva wafungura niho mwongo ubonye. Akabi ntaho kaje. Akabi ntaho kaje. Ntaho mujye. Ubundi mboga mbi buriya niziva mu nkuru. Wajya hi niwagiye ukagira. Aba sigaye zivamo. Eh, akabisa araho kaje. Ntaho ntaho. Aho wajya. Komera cyane wakabiwe. Shimbere ta y'urwanda yafunze baba. By'umwihariko urwego rw'igihugu rw'igihugu. By'umwihariko. Eh, murangira atsire. Murangira atsire. Imana iguhe umugisha. No so ubwiza urasana bica aho rongorewe. Murabyumva ko yaje kare. Ariko arasa neza avuye no kure kuri indirimbo. Aho rongorewe muri aho viriye muri Canada so ubwiza urasana bica. Na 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 aho viriye muri gereza no so ubwiza urasana bica. Ya ya ya. Buriya mu kabari abagabo batatu bigeze kunywa inzoga. Wa mbere baratangiye ati yewe. Ntabwo nabarebaga. Kuko nyine ntabwo nyamuna kwicara n'abakobanyi. Nubwo wenda nubwo nabikoze ariko nta kazi. Aho umve agira ukunganiriza nkuru z'akabari neza we. Urabipfungiye urabizi. Platini n'uwitwa Ingabire Olivia byemejwe n'amategeko ko urubanza rwaciwe bikaza kurangira ngo bahawe gatanya dani. Ubwo mwakoraga inkuru. Abanyamakuru batandukanye. Platini yafashe iyigi. Yego. Ayishyira kuri Instagram. Avuga ko yacyavuye kugira. Aravuga ngo it's a fake news. Fake news. Na makuru y'ibihuha. Aravuga ngo na makuru y'ibihuha. Na nasi n'ibihuha. Na makuru y'ibigorogoro y'ibinyoma y'amafuti n'agari. Y'ibimonyo. The Choice Live. Ndi kumwe na mugenzi wanjye Irene Murindahabi yasashimwe. Yesu nahimbazwe. Ko wagira ngo ntabwo wari ubintegerejemo ibyo bintu. Nanjye ndikaza. Yasashimwe n'ubu. Wumvaga ngiye kuvuga ngo iki? Ariko. Eh. Amara uriya tujye dushimira ubuyobozi bw'igihugu cyane. Aho ufungiwe uzuvuga ngo yeza ashimwe. Shimira leta y'u Rwanda ngo Irene reka nkubwire nawe ndabyibuka umunsi bagufungaga muri covid wagarutse uyivuga. Ngo wukijije. Nawe nyenge nyine utayivuga. Ko wagarutse uyivuga ninde uko utayivuga. Wamenye ko yeza abaho. Nimba ari abantu basenga. Kukigombe amapingu. Ariko mana ya. Akwetrako. Nimba ari abantu basenga. Ubu kugira ngo umenye ko umwami Yesu akora bigombeye amapingu. Umunota arabona umukara ntabwo yamenya ko umweru ubaho. Shimbere, mushyiraho kamera, nshyiraho kamera. Shimbere, leta y'u Rwanda yafunze baba. By'umwihariko, urwego rw'igihugu rw'igihugu. By'umwihariko. Murangira atsire. Murangira atsire. Imana iguhe umugisha. Ni ukuri. Buriya rukuntu ukora umurimo w'Imana utabizi. Buriya mwakoze umurimo w'Imana. Ni ukuri kugira ngo akomezwe cyane. Wenda nimu musubizeyo ariko mwarakoze oya barakoze barakoze ubu ntukinywa inzoga ntazo nigeze ngo none se bari bamfungiye kumwe inzoga guhetse bamfungiye kumwe inzoga oh mwezo ukanarwana Ah, nzoga nanyweye. Uri kuvuga uteza shimwe. Nabona ko hari abantu bashyiramo akantu k'akaririmbo, nkabona karagufasha. Zamuka gake. Nkabona karagufasha. Gake. Hari umuntu wigeze kumbwira ati buriya twanga kujya mu rusengero duhagaze. Ariko hari umunsi tuzajyayo turyame. Usigaye ujya gusenga. Ni ukuri kw'Imana Yesu yagize neza. Ariko n'agasura karahindutse dizi. Zari inzoga. Muri Yesu harimo Nago. Muri Yesu harimo. Ni warushaje zari inzoga. Ah. Ndagusaza wena ndi tubiga. Uri muto. Kuba uri muto uri muto. Ndi muto nka ndese. Wari ugiye pe. Ndi muto nka Daniel Rurema se? Eh. Ya cyane nawe. Renderanya. Muzehe Dani. Renderanya. Dore muzehe Dani aba yemereye nk'umusaza. Uramubona? Yipoe. None gisekeje nokuntu. Gisekeje nokubuntu. Uko twicaye hano. Dani ari we muto. Buriya se? Uravuga muto mu bitekerezo mu myaka. Eh? Mu bitekerezo mu myaka. Babo, aho uko twicaye hano twese? Mu myaka. Oya, ariko abo bari kureba nyine hari imbere. Ndavuga kuko turi batatu hano. Ni wowe mu. Ibyo nibyo pe. Nibyo se? Ibyo nibyo pe. Nibyo. Ese ko ujya utyo ntabwo ufite ako ufite ntabwo yinzi. Ndori si imyaka 30 niyo tugiye gupfa. Yego yego. Ariko abantu basige umurano ubuto. Ahubwo turi kuburana ubukuru. Nge nabonaga ari nkawe muto rero. Oya. Bebe toto sha. Nabura mwana. Bebe toto sha. Kini cyo bita kivuguto wowe. Eh. Kivuguto. Urumva ko nubwo urumva ko yaje kare. None so ubwiza urasana bica aho rongorewe. Urumva ko yaje kare. Ariko arasa neza avuye no kure kuri indirimbo. Aho rongorewe muri aho viriye muri Canada so ubwiza urasana bica. Na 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 aho viriye muri gereza no so ubwiza urasana bica. Ya ya ya. Eh. Uragereyo baragufunze. Batakizwa ntabwo wamfungishije. Si bamfunze ukagaruka. Ngiye n'iyo utamfungishije ntabwo ari kugaruka hano.
bara nta kuntu wari kugaruka warifungije ni wagiye kumita abantu babandi wasinze wa nuno wende kuko utagarutse batarabo ubundi ari abantu basinda uburyo butatu hari usinda junjamye ehe ubwo tuguhereyeho uri kumva hari nusinda bari gatoyi hari nusinda avuga ubugambo bwinshi afite ibitekerezo byinshi yego atanga ide ubwo ni wawe ndivuga karafa hakaba n'utuntu tutugabo ubusanzwe tutigira confidence wegera tumene ni chupari mwe tukashaka kurwana abo bakabiri bavuze ni bo bavuga ngo nabafana n'abaspoye n'abamane buriya mu kabari abagabo batatu bigeze kunywa inzoga wa mbere baratangiye ati ntabwo nabarebaga kuko nyine ntabwo nyankunda kwicara n'abakobanya n'ubu wenda nubwo nabikoze ariko ni akazi aho umve ariho agira ukunganiriza nkuru z'akabari neza we urabifungiye urabizi nkuru z'akabari neza hanyuma umugabo umwe ati buriya ati reka mbabwire mbamenere ibanga ndimaneye ko nubwo ntabibabwiye yego ukunyumva uko undi ati reka ati waba uri mane ko tuko tutariganya se hagatatu arabihorera arakomeza arinywera ageze kuri ya level ye nayo arababwira ati zomba mbivuga none muri abo batatu wakubise ubuhe nakubise wavuze yuko atigeze abivuga ariko nge ntamuntu nakubise ariko iri ntagira ari ngumi ningeze ira niyo bita kintu oya asubore babo wahegera uyu muntu nduwuhe so uyu muntu kubita ari muzima babo tukakwemera kuri je kuri umuntu w'umuso namukubize yako ucunga umuntu wankweye umukuri iyo umucunga ari muzima ukavuga ati muduhetere ese ni ndo wari wasinze tuvugiye cyo ni ndo wari wasinze agatanya nawe ugendeye ku mashusho ehe ugendeye ku mashusho yego urabona ko bya bindi biri bigivuga ngo intoxication ehe n'indi mwari mu yirimo kuri kumeza anyizo ngarara amafoto bari nange nari aramye abanyende amari komera rero burara ntago turinje dore kuva wafungura niyo mwo nkubonye akabi ntaho kaje akabi ntaho kaje ntaho mujye wundi mboga mbi buriya niziva mu nkubonye wajya hini wagiye ukagaba sigaye zivamo akabi saraho kaje ntaho wajya hini komera cyane wakabiwe uragenda wakabiwe uraguraga wivugaga nakuvugaga wivugaga nakabi kibihekane bafunga agacunga bafunze umuntu abaraje urumva none humba ukuntu nkiro zigende umuntu abahansanze kuri gereza ati babo yo bagufunga ubure n'akazi ntabwo byagenze bite timurinda habi yaba umugome yirukanye niyo bosi ko agize ate aragufungisha leta z'amukazi oya ntabwo jyewe ntabwo napfa inyanya n'inyoni oya akazi nizo nyanya cyangwa ni bosi uretse gato muri kwinge inyoni ziri kwifata zikanzana akazi n'inyanya cyangwa bosi niwe nyoni babo byose niwe wari ko twikomeze nane ni Riderman yaravuga ngo uri kuvuga nonsense wavuze nonsense oya niko we yabivuga mukomeze mufuge nyine wigeze uvuga nonsense oya urumva umuntu ngure uvuga ibintu oya ibyo byose Riderman ni umuntu w'umuhanga ntabwo yakwibeshya oya umuhanga biterwa n'umurego Riderman ni umuhanga urumva uziko yakoze indirimbo yitwa icupa ry'imiti indirimbo se umuntu wese wikoze ni umuhanga ese warayimwandikiye se Simon Emmanuel ni umuhanga ambo ngayo ngukoro twizere ko abantu muri amahoro mwebwe mwatangiye icyumweru kuva mu gitondo umunsi wanyu ukagenda neza arabagiye mu makanisa atandukanye bajya guterana barasenga nkuko dusanzwe tubimenyereye ko bivugwa no mu Rwanda abandi bakaba bagisoje bavuga bati ibintu byagenze neza cyangwa se niba bitaranagenze neza nkwizeze ko hano uri buze kubona imyidagaduro yuzuye murabimenyereye iki ni ikiganiro kigaruka ku makuru aba yavuzwe icyumweru cyose ariko mu gisata cy'imyidagaduro twakira n'abatumirwa batandukanye n'uyu munsi ntabwo turi buze kujya kure y'ibyo ngibyo ariko hari inkuru zavuzwe nabuze mbona ngo Platini yahawe gatanya dore tubivuga bavuga ngo nta kigenda n'amakuru ngo muri abasazi sari amakuru yawe yamenye ryari muri nda hafi nzi ko Platini ari inshuti yawe n'umudamu we n'uwari uhoze ari umudamu we shyamo umudamu we shyamo umudamu we ndavuga Platini gusa Platini ni singo ese abantu mwakoze bakoze divorce baba bari singo mu rubanza ntabwo nasomwe bari singo ariko bishyiramo umudamu we umudamu we se nanamuzi inkuru oya ntukamumenye Platini ndamuzi irene rero mbaze kugira akantu gatoya nako sorry Platini na mudamu agira ari singo sabye mbabaze nako wishingira abantu rwose Platini na mudamu agira hari umugabo muri showbiz tukiri kuri no nkuru ya Platini yakoze ubukwe ndo urahita umumenye yagiye mu murenge 2020 Rukia yamubereye pari
nawe byarangiye harya uwo muntu harya no yashakanye n'umugore we umugore watwite none umugore wabyaye mu metisi akizo nkuru rero mujye muzivuga mujye muzivuga muri nyakabanda Ibyo bintu nyamuneka babo Irene iturize ibintu byo kuvuga ku bana babantu tateye amada Je ne vois pas ce que tu as dit. Platini ni uwitwa Ingabire Olivia. Urikumva? Platini ni uwitwa Ingabire Olivia. Byemejwe n'amategeko ko mu rubanza rwaciwe bikaza kurangira ngo bahawe gatanya dani. Nikoko urukiko rw'ibanze rwa Nyamata hano rurereye mu karere ka Bugesera tariki 27 ubwo ni kamena no kwezi kwa gatandatu 2024 nibwo rwaciye uru rubanza uvuga ngo ni urubanza ariko rw'inama bajya bagerageza ngo ni inama ntegura rubanza ni igihe umwanditsi w'urukiko ahuza impande zombi by'umwihariko ko bari bana byumvikanyeho ni ubutane bwari bwumvikanyeho bwa Burundi ndizera ko document mfite ari kivuga yego nikoza gato nkahita ngaruka no mfite akazi azi iyo document life urufite mu papuro rw'ubanza wabaye urunzanira ni barufite ari ye bari urunzanira atuma barushyiraho bari urunzanira kangire nya Ikoze muri archive. Oye rega mva mubwiye. Kansunikire mwereke. Iyo rubanza burarwaciwe. Reka nimba rutaciwe. Runasomwe rwaraciwe rwose. Iyo rwasomwe rero. Urupapuro rw'urubanza. Urupapuro rw'umwanzuro. Rw'imyanzuro. Kurubona ntabwo ari inkuru. Ikibazo ni detail. Cyane ko runishyirwa ukarubona. Ziri prove kandi rwasomeye mu ruhame. Eyo ziye oya. Ni rwasomeye mu ruhame. Rwasomeye mu ruhame amba aho aranze mu ruhame rero kamakuragireho kahakunagireho iyo document kanye kunagireho mwabantu mwe nubwiye nkuru muri kwivuga numbona mu mwishinge biramba abaje ninde wishimyeze subabajwe n'icyo abantu nibatandukana sinzi nimpamva ariyo muhereyeho ese ubundi kuki utabyishimira byo aya se nkuru nage byangishimishije uyu muhanzi ni umuhanzi u Rwanda rufite muri bache yabaremereye mu gihugu none si yari gushimisha nuko yari gusanga ari barindwi bose ataho oya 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 twagize imana abahanzi bake mu Rwanda bakoze ubukwe prate nabazamo amanitse akaboko tuve no muba buretse ko nuguri kukamanika tuve no mubahanzi sibyo tuve no mubahanzi no mu byamamare mu Rwanda yego nibice byakoze ubukwe nko bwa prate cyane bwabereye nibwabaye muri covid bukitabirwa n'abantu bangahe Kwa covid ya we covid yabaye tari mu Rwanda covid yabaye ese utaruzi imyaka gushaka wari uzi nyimufite ubu se ire ni covid yabaye uzaba no covid yasize ntacyo nyine ubu abantu bakoze ubukwe muri covid nta kintu platine yakoze gitara platine uzu ubukwe yakoze buhese si kumazi ariko dani mu bakobwa muziranye ndimo kugusa nkuri ya mukobwa uri amukobwa ashobora kuba ari nk'umu bakobwa nk'ijana nzi beza n'ukuriya none surabona tari noneho amukobwa ni mwiza afata umwanzuro afata umwanzuro ukomeye sibyo kari inyuma gusa afata umwanzuro ukomeye bro akora ubukwe nkwibutse ko ibintu by'inyuma yawe n'imbere bawe kubaje ni wasobanura wasanga naho yararebye ariko tuvuga ibintu uko biri kuki umuburanya tuvuga ibintu uko biri agasanga nakirimo Ha, amasaha y'isaa tatu. Si wowe ubivuze? Ama na Dani mujye ndaga. Oya, noneho oya, oya, wishaka kubivuga ukundi. Warangiza. Tuvuga uko biri. Ukavuga inkuru. Yego. Nk'iyo ngiyo y'inca mugongo. Yego. Amenye ko wishimye. Impamvu mbyishimira kiriya ni gisasu yatarutse. Yesu Kristo akuye. Naza atari gisasu umuntu arakubeshya ngo umwana n'uwawe wabitaruka ukavuga umuntu ntishye. None se ubwo abantu benshi baje. Nikimenye imenye abantu benshi mu mabungu. Abantu benshi baje bakagukira igita. Wabwirwa n'icyo wagusekeje. Buretse. Bakagukira igita icyarimwe se? Ushobora gukurikira. Ubuzi ibintu ushatse ku. Undakajya n'ibitwenge bikiri. Ndakwishituye. Undagakira igita. Bise nkwishituye. Reba nk'uko umukira igisa ibitwenge bikirimo. Wamenya niri wagusekeje kurushobisa. Uzikuye ira foto mucyagumishijeho bari gusomana mucyo ni umuhanga ubuse mu yayikuyeho koko mucyo kura iyo foto ruko oya kura iyo foto mucyo yikureho bari gusomana pe nashiraho bafata ibiriya ndagira ngo usobanure ko ko nayo turi ubone bari tera muri kuvuga inkuru nabi Irene nawe basi bareba nakana ko muji niba basubize subizaho baba subizaho badani nuko bakura niba bari gusomana urakura hehe bari guterana ingombe
Nukuri ibi bintu nibuga bivuga mwishimye. Turishimye. Ibi bintu bitari byiza. Uzi impamvu se nta mbereke impamvu atari byiza. Ndakumva. Ubwo mwakoraga inkuru. Yego. Abanyamakuru batandukanye. Platini yafashe iyi gihe. Yego. Ayishyira kuri Instagram. Avuga ko yacyavuye kugira. Aravuga ngo it's a fake news. Fake news. Ni amakuru y'ibihuha. Aravuga ngo ni amakuru y'ibihuha. Nta si n'ibihuha. Ni amakuru y'ibigorogoro y'ibinyoma y'amafuti n'agari. Y'ibimonyo nyine bya bindi by'ibigweja byanyu. Uri kumva? Bivuze ko nawe ubwe kameme ntabwo yahaga ntago ntago. Byari ukuri ibintu bari banditse ariko kuri kumva ko ibyo bintu biri kumuvugaho nawe ntiyarabyishimiye. Twe noneho yarenze atwita abasazi muri commentaire zisi. Noneho rero nyuma yuko musazi oya mugasanga ntimwemerere iryo jambo ryaraciwe abantu baba barwaye mu mutwe. We yanditse ngo iki yanditse ko mu rwaye cyangwa uri abasazi. None se wagiraga kwita kugwaye mu mutwe cyangwa yakwita ku muntu urahitamo iki muri yarakwiye kuvuga niba ari kandi nakabibona. Platini yarize, Platini turuvuga yarize. Yego. Navuga ati abantu barwaye mu mutwe, ijambo ubusazi cyabasazi ryakugweho. Ubabajwe rwo Platini kwisa umusazi cyangwa ya. Yera ko ni rwo rugera rinda. None se ubundi wowe iyo wumva iyo wumva. Ubona biki? Ya wiyumva. Nyomoza Platini twumve. Platini reka nkunyomoze. Nta muntu umusazi ukora. Oya. Ndi kubaza wowe. Nabazaga wowe. Iyo uri kwiyumva. Yego umubwira uti ndi umugabo. Wumva bimeze bite? Oya, ntabwo ndabona. Igweja nyine. Ta eh? Uri kimonyo cyangwa uri kigweja? Ose ko ntari muri city yo. Nawe bagupfuye amasimu akakomeka kugweja we. Eko. Ariko gusamutse. Abo batwanditse nka kuri Irene bakamwanditseho bakeditinze. Ngwe ntaga ari kigweja ngo ni igwe. Ngo jabure yavuye kuri akari akantu bakongereyo. Eh. Ewa we. Uzaba amagweja. Namagweja urayazi. Amagweja nabamwibobere. Yawe nyumvira none. Mvira wa nduvuye kwigororera. Cyo ducara bakuru ya muci. Bavuye ku mwese bavuye kugorora bavuye kugorora ikinyarwanda. Bakujyane niwa. Mvira. Twibwirire wagwesha. Wagwesha dusobanurire gwesha. Aba byoroshye. Aba turi kugura platine ako simanga ko platine yavuze ibyo bintu. Ariko iki kintu gihari gihari konte wabonye ariye. Urabaretse wumve. Konte iri verifiye. Ntamuno muri kuri muzika. Uretse kugira byo. Ubutari verify. Mere yuko avuga ngo igihe cyatangaje fake news. Platini isa isibo abasazi. Oya nago Platini. Nitaragira Platini no banzo ko. Oya. Yavuze. Reka nkubwize impamvu. Sizo ntikabigandiye. Ibyo bintu nabiye. Dore Platini ni umuhanzi. Ubaretse gatoya. Ni umuhanzi. Ndakumva. Icya kabiri. Buraya izi tangaza makuru. Cyane. Icya gatatu. Yego. Buraya Platini afite experience nini mu gukorana na media. Pe ntabwo afata igitangaza makuru cy'imyidagaduro nk'iki kitwa isibo. Yego. Simbyo. Wakita basa. Abara gutengushye rero. Oya nago akita basa. Muveho. Asha. Abara gutengushye. Hara yara ntengushye. Iyo comment yagiye nkasanga uramutsurebye. Uvuga ngo inkuru. Ntabwo afata amashuri ye. Ntabwo afata amashuri ye. Yego. Ngo yafata ya siribanze. Yose. Uravuze ngo yara ya siribanze. Ntabwo yabikoranye na mbere nako. Ntabwo ndi kumwe nawe. Ntabwo Platini akora ibyo bintu. Ndakwirinze. Yise ngo isibo ngo nabasa. Arenzaho na sha. Muri abasazi sha. Oya ramubeshye. Cyangwa yaravuze ngo uri umusazi sha. Iracyariho. Platini namubeshye ntabwo akora ibyo bintu. Iracyariho. Ikiza nta muntu wo muri Kina Music konti ibitari verifiye. Wabyumvishe. Bose ziba ziri verifiye. Ko buriya Platini muvuge gakeya. Hajya nawe yaragabiwe. Nawe yaragabiwe. Ntago rero baba baramugabiye. Ibyo yavuze nibyo. Ngo abita abasazi mwe mutari abasazi. Ibyo byose. Ngo mwarasazi. Ari mu minisitiri ufugiye bagera. Nimba ari mu bagabiwe. Ngo ndi debe ryawe. Uramwibuka. Ese yavuga grito iri nini? Byari byose n'iryari n'iryawe usa. Oya. Twe turetse kureka ibyo madebe. Madebe urumva. Platini yo kuva yaragabiwe akatwita abasazi. Oya. Ibyo bintu yavuze. Ariko yagabiwe nyuma. Yagabiwe nyuma. Yagabiwe nyuma. Nyuma y'uko campaign irangiye. Ntabwo Platini yabaragabiwe ngo yaravuze ibintu bitari byo. Ubwo nibyo muri abasazi. Iyo comment uri kwireba. Cyiza turakorana. Oya oya ku materi iracyahari rwose. Sumubona muri bazi mu bubu. Ku materi iracyahari. Taba yarisubiye. Rwose. Ikiza cyanjye yarabajije se ko mwakoze inkuru nyayo oya ko atari ya nyayo nyine igisekeje as editorial police igitangaza amakuru kari myidagaduro azabayobozi b'igitangazamakuru azabanyamakuru banditse iyo nkuru nta numwe akonsiye aramubwira ati wenda umeze mite k'iyo nkuru atari yo inkuru nyayo ni iyi cyangwa mwakoze amakosa akanjye mu rwego rubashinzwe ntange complaint babahamagare bayikureho n'ibindi byose ibyo byose arabyirengagiza ati ariko rero abona mwarasaze kari agasore k'igikara n'agasaze ariko rero
Niyo mpamvu buriya bavuga. Niyo mpamvu bavuga ngo ntukagabe wishime cyane cyangwa ngo ugire umwanzuro ufata ubabaye. Nibyo tangiye. Urumva nibwo ibintu by'imanzu byari bikirimo. Ntabwo ntutwa mubabarira ko nawe ari imbabaza gusabye. Oya, ubuse mana ko yatubabariye tutazisabye. Ya! Wayibonye cyangwa ntabonye? Ibyo rero bwabikoze. Zana ture. Mbabari kugiye pino nawo nabyemera ko platini yana. Nahita nyikwereka. Platini ntabwo akore ibyo bintu mana. Ngende reba ni isaha yandike niba ari nka za sana rwanda. Uramuzi. Wasanga yari yanditse za sana rwanda ziriya saha ziri. Ah, wasanga wagiye inkuru ye. Reba neza. Ufite ibimenyetso. Reba amasaha nimba yari yandiwe rwanda. Yamba. Ndiyo. Harenze iminota itandatu. Kuwe na rwanda. Nawe yari yasinze. Nawe yari yasinze nimba ari ibyo ngibyo. Iyo komenti tuyipfe. Nimba ni. Ashima Imana nafunze. No komenti reka twakuyipfe. Nyuma yako yagera nibwo nabonye. Nibwo nabonye avuga ati mura abandi ngo batangaje ariko nimba wayibonye ataragase bavuga screenshotinze uragafashe uragafite rubu kabike nawe n'abamenya makuru y'ibihuha ari umukecuru ari umuruzi no inkuru z'abarazo kazuba arangije arangije abemerwa impamvu ba Dorcas bageze arangije arakizwa yego yego arangije arakizwa yari umuruzi pasteri aramusengera aramubwira ati mama ati wemeye gukizwa ati rwose nabyemeye nsengera pasteur aramusengera ati rero nubwo ngusengeye mama ati ibyo bintu by'ibirozi twabizana nabyo tukabitwika mukecuru arabizana Jose yikora mu bitenge byose rwose arafufunyura arabizana ati mwakire pasteur aravuga ati wow turabona ko umukecuru yemeye gukira gute guhindukizwa yego asaba ikibiriti ati tubitwikira imbere kugira ngo kibe ikimenyetso cy'uko ibintu byo by'ukurugu biretse umukecuru ati nta kibazo pasiteri agicana umwambaro avuga ati amubwire mwana gera hano gato ati wenda ntubinsubize atari ko tubike atakabitse nikabura umumaro nawe rombi cyangwa gasubishonde akabite ni kaburu mu mara akabite ni kaburu mu mara wamenya akubabura kubika sujonde prati ni itesi baba sazi ubwo ngo ngarura basha agashiro kasha hanyuma rero impamvu nakubwira girene ko kuvuga ino nkuru nta kintu biba bitwaye hari nabagira ngo tuba turi gukinira ku miryango y'abantu nibwo buzima abantu baba barahisemo iyo uri umuselebrate uri icyamamare warabihisemo wahere nabandi batandukana ni benshi isikagutamo umujyo umwe cyangwa ubundi niko kuri n'icyamamare ariko kuba yakamamara ntibivuze ko nta muryango yari yakoze mujya none se twagira dute guhesemo kwamamara dore mujye mureba ukuntu bahora bishyuza abantu kurongora platine yarongoye ariko platine yari yakemuye ikibazo cy'igihugu ariko ibyo ntibitume batakwishyuza none arongeye ubu imodoka yari iri kujya utari ikagwa ntibivuze ngo ntabwo uri bujye muri iyo nzira bakwishyuze nta kibazo bakwishyuje wowe karebe bagurije igihe kirekire mbi babohereje amafaranga muri hano ngiyobora aho nabishinga ubushize ntibakoreje amadolari 300 gusa amadolari 300 yafunguwe cyagiye tumwakira ese kuki mboko batawe ama ntafunguwe muri Rwanda ina yafunguwe ziko ese baragwaye koko yahesa babeshya koko baramuhaye ni kuri kwimara n'ese ubwo amadolari 300 byibuze yagura keke mu nanyu nicyo ndi kwibaza Daniel oya nari kibazo ari ingano ikibazo ni uwo mutima ariko paradini nyamurerebye neza yanjye ko amenu pi yabonye yarabizawa yarabyitegereje aravuga ati abahungu ni abasasi zarashabutse ariko inkuru ya platini yabaye kimomo yego induru ziravuga platini nigeze yemera n'umunsi n'umwe mu itangazamakuru ko ibintu byavuzwe ari ukuri yego aho yacaga hose yaravuga ati ibyo bintu mwavuze ahubwo buriya ukuntu bizagenda nzabagezayo ati ko muri no kuvuga ku mwana wanjye natangajwe no kumva bavuga ko mu myanya umwanzuro harimo nuko nta mwana bafitanye ikintu rero platini yakoze ni ukwihisha mu murima w'ubunyobwa ukabunda akantu gakubunda kari ngombwa kuko nona ku murima w'ubunyobwa n'ubundi byari kurangira wa murima w'ubunyobwa twabona ntabwo ari mutoya namubonye nizere ko umwanzuro nibeshye nakagukubise
Nizere ko nibeshe. Nakagukira. Ah, mwanzuro bibonye ngo na mwana bafitanye. Ngena nishivu kundebo. Reka ndebe neza. Harya buri apartment avuka ibutari avukana. Mbona ahavukaho ntago bibuka neza. Aka kantu nizere ko namwemeye cyane. Yize mu ndatwa. Aka kantu nizere ko katarimo pe. Nari kuba bari iriya nzu. Noneho kugira ngo wenda etage horakabonye. Iyo baza ibintu byo kubigabana ngo kundi bagabana amafuke n'ibiyiko n'amasahani n'ibisorori na za nyamaha. Iyo bavuga ngo bagiye kugabana n'iki? Ngo ni bitanda baragabanye. Abaretse gatoya. Umwanzuro wabonye. Umwanzuro kugira ngo bamenye ko ngufitire ka mbasomere titire yawo basi. Titire yawo. Icyemezo cy'ubwumvikane ku rubanza RC. 0020. Reka mvuge akanyuma kugira ngo wenda ntabirangiza byose. Na ya mata na a ubwo ni nkanyamata. Urukigo rwibanze rwa nyamata. Ubwo ndimo ndamwumvira ko umwanzuro ngufite. Harimo ibijyangwa by'aba platini na mata. Imyaka sinabisoma. Ibi naba nkabije. Nabivamo. Ni nabyinshi. Umvikanye ko batandukanye burundu. Banza uvuga akantu kadutegetse. Dutegetse ko ibyo nemeye platini. Ariko nawe nuvuga amazina yombi. Vuge ndese. Rose nemeye platini. Ushaka kuntu ubuzimiza. Uyu mwanzuro wacika ukavuga hose ugasanga ntabwo byari ngombwa. Ya. Uregwa bivuze ko hari uwagiye kurega. Hari uwagiye kurega. Tugende gacaya. Uregwa. Yitwe Ngabiro Livy. Uva wareze ni neme pa. Ah, ni nubi kubuja. Oh, ya reka wareza rumu kumashisha. Reka tubivuge. Wareza rumu kumashisha. Bubere ha rubanda. Wasanga ari rubanda yareze. Baburetse betse gatoya. Uwo mwanzuro asomeye mu ruhame. Baburetse gatoya. Wende reka nkusomere ikindi. Ikiregerwa. Gusaba urukiko gutanda ubutane bwa burundu ikitwa divorce ku bwumvikane bw'abashakanye. Bisobanuye ko nyerekande cyarageye bazakansomera kandi ndabura ngo gukena akantu gasomeka nabi nawe cyawe kizita kame mise telefone komeza usomesha danu tafite gahunda vuba naso soma akantu gasomeka nabi danu tafite gahunda vuba naso kame mise somere uwo mwanzuro Uya ho mugabo waguye undi ubundi baravuga ngo aho mugabo waguye urenza utwatsa ariko kwa kanyama kuri muri injajwa murakomeza mukabisoma abo komeza wisomere we ntabwo urinjajwa isomere ano nemeka nabi ibaze ko kari gusomeka nabi ibaze kari kukuvugwa Awe cyawe kizitabira. Dusome inyanzuro se tuyi. Twemeje ko inyanzuro. Ariko. Habaye ubwumvikane hagati ya Nemeye Platini na Ingabire Olivia. Aburetse gatoya. Tugende gakeye. Bemera. Aburetse gatoya. Okay. Umwanzuro w'ubwumvikane uboneka mukorerwa gute? Ni procedure ya mateke. Ubonekamo kubera ko ngubwo hariho amategeko yunga kuruta kureba ibindi bintu noneho nk'ibi ngibi byo kubana by'imibanire byo noneho rero mudushakishe wenda mundebere ka gataje nimba bagapasuye reka da aha byagenze ute ku gataje bumvikanye ko umutungo utimukanwa wari bafitanye ugizwe n'inzu iri mu kibanza gifite UPI ah wiyivuga mu mudugudu wa ku Rugenge akagari kakanzenze umurenge wa Ntarama akarere ka Bugesera waretse kukubivuga byose witanga address mwana ariko yarayitaye iyo nzu oya iyo nzu yarayimuritse nayo mvuga intara nayo mvuga ndavuga intara mujye mu mureba yavuze akarere ka Bugesera kamwe ndanu buso reka kamonyi giherekejwe giherererejwe nemeye platini bityo uwo mutungo ukaba ugomba nandikwa wenyine na wundi muntu bahufatanyije eto ubu yashaka undi rati none ngusinishimira umwana ngo bagashaka shaka ya ni ngombwa kashaka shaka urashaka ubu yashaka undi nati ariko babu mbere ko tugera ku nzu ngombwa kunywa amata wese abayoroye uyu mwanzuro uravuga ngo bumvikanye ko nta mwana babyaranye ko byo biramyara ngo akubisoma Dani nawe ni nakodani niyo mpamvu kwati ni iherere yari amasaha kuba barakwisoma sazi ukabugomeje kubikonfirma ngo ni ngombwa narababaye agahinda gatwara ugiye kumera umusazi
kuba barakwisa umusazi ukabagomeje kubigaragaza imbere y'abantu ngo kuvuga ko namara bafitanye twari twari rega mwana wakiyagara wakagira ngo tukagira ngo uri muzima tukagira muzima ikaba rimwe ariko wakiyagara ho man kuba umuntu yaravuze ibintu koko bigaragara ko ari byo ndabigira ne ko natewe none ya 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 bari kune yego we ariko chamurekera gusoma umwanzu naba turekera ayo ibyo mutanze birahagije nako mutageze ngo muhemuke ariko hasi haranditse ngo nuko byemejwe kandi bitegetswe turi mu buryo bwacu akona ko saza babikemuye muri biro kugira ngo byacirwe munsi y'igiti kugira ngo urubanza rwabaye ari inteko oya arakanuka bakari munsi arakanuka bakari munsi aba bagabo bajya bashyiraho impamvu buriya ubundi nta amategeko aryoha kubi atari kugukoraho nuko byemejwe kandi bitegetse turi mu biro bya banika munsi mu nyuguti nini bakandika ngo nuko byemejwe kandi bitegetswe turi mu biro byacu mutazagira ngo ni munsi y'igiti abarete abarete amakandika rubarenze bakakomeye cyane ngo ku munsi ukwezi n'umwaka byanzuzwe haruguru byavuzwe haruguru kugira ngo utazanabyuka mu gitondo ukagira ngo ni ibintu abantu barose barabyanzura bari ku ndege bagiye gushaka akazi izari ya babo ndi guseka iryo jambere nasomye ndi kuryuma ndi guseka ubwayo izina ry'Imana akantu ko kuba twibereye muri mu biro byacu twibereye muri twiherereye barangiza uku kwezi n'uko imanza ne ukwe kutabaye kwimanza ah babu ukwezi reka nkubwire byiyorere turi kwa kangana icyumweru ni ryari wumvisha abacamanza bari mu gihugu oya ndavuga ibyo bintu uri kubibwira imfungwa nyamuneka Dani uri kubibwira imfungwa wagenda gace kwa iminsi 19 19 arije aje babu wowe nturi kwa kundi bavuga bati ni by'agateganyo arije yasubiramo witondere wishingiye uriya muhungu aho kizo kuri wakito nabura ni muri kuri ka kuri ka by'imanza Dani komeza ugira abantu kuri niba yafunguye aba yafunguye byagateganyo wa muntu wagenda gace ariko urebye ukuntu yafunguye yitonda agenda gace ariko se sinitonda ubundi Dani yitonda nagendeye kuri ya video mbona uritonda bikabije kandi nge nditonda birenze no kubitekereza kijyanye no kwitonda cyo waragi hagurukira ariko urabonye tujye kiriya cyana n'icyo bakikuza gifungaho kiriya twagira ikibazo kingiki turavuga iki ngiki byihorere nurese n'ubundi ko kugishiramo na ugurisha nagira sinabiririnde ngo na ugurisha nagira bikumva no ibuze sande trace gabiruzuye bose baraciye na ugurisha nagira byihorere n'ubundi oya cyazazira urakize na ugurisha nagira se niyo bose umuhanzi hagana 2022 bita bose ko yaravuze ati nta buri nyana isha nashu hamwe ihorere umusaza arahano babu wati mutamo nibwo nabyemeye mani babu ni intungane kuri extent yuko umuntu wese atuye intungane rwanira mu kabare nanjye cyo cyo mubwiye nawe intungane rwanira mu rusengero intungane ye dore ubwo twakire nta ntambara hano nimba wa ndore ibyo ntambara yaratubwiye ati turi igisenyo nasengeraga mu itorero ryitwaga nibagize izina ryo gisenyo hari mu pasteur ukomeye cyane ati bararwanye barakubitana mu rusengero nizo ntungane ushaka aba bakaba guhengera ko karantunguye yarabikubeshye urebe nta namba nago mu uretse umvikira mu muri ya scenario yose baba kuburirwa irengero mu mase byagutwaye amasegonda atatu ubundi no kuvuga ngo ubundi no kuvuga ngo ahantu hari ibimenyetso ubundi kirazira kugaragara ahantu hari ibimenyetso ahari ibimenyetso ugomba kuba udahari aho uri nta bimenyetso bihari ubu ni ukuri ako ubu wese uburirwa irengero bira bi legendary bitewe nubwo muri bo bigira bigezo tugereva twakire n'abarimbyi ndabona bahari hano yego ariko twende duce mu nkuru turebe izi hari ikintu zimeze kugira ngo tuze kuzisese tukuzicamo twirukanka ni ukuri iyi nkuru ya platine irambabaje irababaje ku ruhande ariko gusa ku rundi ruhande ni no kwishima kubera yuko n'abadukurikiye babubatse burishimishwa babarira mu gire irene uretse gato mubwira point ya depression mugenzi wabagize hari imiryango myinshi hano hanze bari kujya guruhana gatanya barwanye abana nge nagiye kwikorera inkuru kimisagara umugabo yiyata amaguye umugore ibyo narayikoze ibyo rero birutako byagenda neza mu bwumvikane kuruko tutegereza kumvikana ibindi ariko hari igihe wanga kurira ukaba uri kurira mu mutima ari gushenguka kurushaho none se ariko bumvikanye rero nimba ko platine gutuka atari byiza urumva nimba mu public figure nk'uyu ngo iki kintu kimuvugwaho utagira ngo abantu benshi bamukunda bare bafite gahunda zo kurongora batabyigira urikumva bari bumvaga bavuga bati wow pi yarongoye cyangwa byemera ariko baretse gatoya nubwo
wenda atari se cyangwa sogokuru wabo ubacirinze ariko ni ikintu kidasona neza ushobora gutuma n'abandi batinya urushako ahubwo ngira ngo twebwe kubaka gato ukuntu yahawe urumva ni inkuru nyine ndabyumva inkuru niko zigenda ukuntu yavuzwe kuko ari umustari nyine birumvika ariko ku rundi ruhande hari abantu benshi atinyishije guhora none reka nkubwirire ne ahubwo bino bintu biprovinze ko abantu benshi bajya bavuga ngo abantu ba muri showbiz ngo ni amabandi n'abasambanyi baca inyuma abagore ahubwo ibi ngibi byeretse abantu ko akenshi burya abyo tubona atari byo ntago wakumva ukuntu platini nk'umustari kuva 2009 2005 waririmbye atari wahubwo usanze yaratinda ku ruhande ugasanga ni umukobwa tutazi from nowhere utari umustari utaraciye muri Miss Rwanda utaraciye ariko babu mucyo yashyize mira foto ureba ukuntu uri kumwe iyi foto yiyo nayo ureba aya pari foto aya goma ni byo ndaba ari foto yindi ndashaka kwerekana nababyeyire ni umubyeyi ujya kuganiriza nk'umwana akavuga ati eh umunyamakuru ntago mwakubaka abanyamakuru n'abasambanye ni nk'abashoferi umunyamakuru ariko baranaga n'abasambanye nako wende cyangwa se atabahanze n'ibindi bigiye bitandukanye none se ibi ntibyeretse abantu ko ibyo tuba tubona atari byo atari ikintu nge cyanteye ubwo umuhanzi ni ikintu cyane akazi k'umuntu abo banza umva cyane ubwo yebe inseko mucyo mfasha ushyira yako gafoto ureba umuntu kugusekera kuriya azi ikintu bitse mu oya ibyo bintu bibabaje umuntu niba baramwise umusatsi ese uriya mukobwa yishe umuntu uriya mukobwa yishe umuntu ubundi cyaje akoze ni iki kwica umuntu uriya mukobwa gusa ibirenze kukwica umugizi umugome ibirenze kukwica kuri ariko wasanga atarabizi ibyo nakubwiye ngo n'ukiri gutwa n'abantu benshi yarabizi se ntabwo uzamenya wagusekeje ntabwo wakirigitswe n'abantu benshi ntabwo wamenya wagusekeje ubwo uvuze kuri amuntu se si ndi kuvugira bari ntabwo ndi kuvuga kuri bari oya uravuga kuri amuntu ari kumagara oya mwana ari kibazo afite ntabwo ndi kuvuga kuri bari ndi kuvuga ubuzima busanzwe ngare biranse ahubwo se birandoro ufite nimero ze uriya atuye igikondo nicyo nzi cyakira nimero ze nimero ye yego nayibona mwana nkuriya wewe nayibona rwose uburiga nta mugabo afite zafite umugabo wenda afite papa w'umwana kucyo mfasha iriya na gato yabivuga umugabo afite ariko bakumva ati kandi kuri wowe umugabo ufite ntago amba kandi noneho mwese murakora hano mwese mufite n'abana hari twese turabana babi n'abafiye meri bose nta kibazo Mashano ko murinde habirere. Ese uramwana afite umugore? Kandi nawe nta mugore ufite. Ntago nta mugabo. Amuretse tu breaking amakuru. Irene umwana w'abantu uramurebye yabonye. Na platine gaba nta mugore afite. Abonye igarami. Nibyo. Siko mwasaze. Aja kuyifata igihe be bawe. Ese urugira ngo none mpamvu ngubira kuri. Ndakumva. Ntaguriya. Pe mu munyubwenge mwabyana. Ntago yakore ikosa kabiri. Ndakugoye. Ntabwo yakora ikosa kabiri induru yavugirijwe zirahagije kandi ariko bakunda kuvuga ngo ukubise yakongera Irene bakunda kuvuga ngo agatoki kamenyereye gukomba gahora gahiri nta gatoki ari agatoki gahora gakomba nyine nta gatoki ari uragenda ameze gutya gahiri ariko wabyumvije ko arakora kwa gatoki kamwihore hari ubwo ari isahane oya ni iki kamenyereye gukombaho ni iki yego ntabwo ari isahane kamenyereye gukombaho nta gatoki kamenyereye gukomba Yo ba urabayogesha. Urayogesha. Aneme kabisa. Aha. Urabizi ko ubu ngubu tuva no ku nkuru ya Platinum urabizi ko ubu ngubu abahanzi bose n'abantu bagize uruhare muri campaign y'umukuru w'igihugu ku rwego ku ishyaka rya RPF. Bari gusangira n'umukuru w'igihugu. Eh bari kunywa rwose. Meze neza. Meneze neza bari kunywa bari kwishimira intsinzi. The Choice Live.